Ibarura igice cya 34. Imipaka y'igihugu cyasezeranijwe Abisiraheli. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisiraheli ati nimutere igihugu cya Kanani muzakigarurire mugeze ku mipaka mbabwira. Mu ruhande rw'amajyepfo ahagana mu butayu bwa Tsini muzagabana n'igihugu cya Edomu. Umupaka wanyu uzahera mu majyepfo y'ikiyaga cy'umunyu unyure mu majyepfo y'umusozi wa Kurabimu ukomeze mu butayu bwa Tsini ugeze i Kadeshi Barineya mu majyepfo. Kuva aho uzakomeza unyure i Hasaradari na Asimoni ukomeze ugere ku kagezi ko ku mupaka wa Misiri no ku nyanja ya Mediterane. Umupaka wanyu w'uburengerazuba uzaba inyanja ya Mediterane. Uwo mu majyaruguru uzahera ku nyanja ya Mediterane unyure ku musozi wa Hori ukomeze kuri Lebohamati ugeze i Sedadi mu majyaruguru. Kuva aho uzakomeza unyure i Zifuroni ugeze i Hasari Enani. Uwo aba ari wo mupaka wanyu mu majyaruguru. Umupaka wanyu w'uburasirazuba uzahera Hasari Enani unyure i Shefamu ukomeze umanuke ugere i Ribula iburasirazuba bwa Ayini. Kuva aho uzakomeza ku misozi iri iburasirazuba bw'ikiyaga cya Galileya ukurikira uruzi rwa Yorodani kugera ku kiyaga cy'umunyu. Ngiyi imipaka y'igihugu cyanyu. Musabwira Abisiraheli ati icyo nicyo gihugu Uhoraho yategetse kugabanya imiryango 9 n'igice hakoreshejwe ubufindo. Umuryango wa Rubeni n'uwa Gadi n'igice cy'uwa Manase yabonye imigabane yayo. Iyo miryango uko ari 2 n'igice yahawe imigabane yayo iburasirazuba bwa Yorodani. Abashinzwe kugabanya igihugu. Uhoraho abwira Musa ati dore amazina y'abantu bazagabanya igihugu. Umutambyi Eleyazari na Yozuwe mwene Nuni bafashijwe n'umutwaro umwe muri buri muryango. Dore ayo mazina y'abo batware: Kalebu mwene Yefune wo mu muryango wa Yuda, Shemueli mwene Amihudi wo mu muryango wa Simeyoni, Eridadi mwene Kisironi wo mu muryango wa Benyamini, Buki mwene Yogiri wo mu muryango wa Dani, Haniyeli mwene Fodi wo mu muryango wa Manase mwene Yozefu, Kemueli mwene Shifutani wo mu muryango wa Efurayimu, Elisafani mwene Parinaki wo mu muryango wa Zabuloni, Palitieli mwene Azani wo mu muryango wa Isakari, Ahihudi mwene Shelomi wo mu muryango wa Asheri, Pedaheli mwene Amihudi wo mu muryango wa Nafutali. Abo ni bo Uhoraho yashinze kugabanya Abisiraheli igihugu cya Kanani.